Vuga Basiki Comedy. Ariko mana yanjye, Gabasi karasetsa. Umuntu utarizi comedy za Gabasiki yewe yarahombye. Mbega umuja musetsa! Dore ibintu ari gukora ndaga Gabasiki nawe. Yewe umuja, yego udushano tumeze neza. Basiki utu tuntu tubanaye yahoze ageze muri telefone ati ndagaswi. Bimeze bite se tera? Sawa Gabasiki. None se uri wibere mu biki? Nani kuyatoya uducomedy twawe Gabasiki, nawe urategura. Sha. Nari ndimo mubwiye. Ndategura, gutegura ubundi nibyo byanjye. Ahubwo none wari kubera muri telefone, none ushatse nagusetsa live. Amanya ahubwo nibyo sawa ni nakubita. Dore rero, ejo bundi ngire gutya mve kwa nyogokuru, yari nka saa 3 saa 4 aho ngaho. Ndazamuka hariya mu muhanda, uriya muhanda nyine uzamuka ujya mu rugo. Uzi ko ari imihanda itatu, ubundi ni imihanda ihurira ahantu hamwe nyine itatu. Noneho njye narazamukaga ndi guturuka ndi kuzamuka nyine ndi kujya mu rugo. Ndazamuka ngeze ruguru mbona njye nambaye agapira k'umweru, mbona hari ikintu gisa nkaho cyaneze imbere yanjye. Bati iki ngiki noneho kiranyishe. Agapira nagakuyemo, maze kugakuramo nsubira inyuma ndiruka, ndirukanka ndacucumuka. Ndavuga ati nica mu muhanda ashobora gukubitana n'ibindi. Mfata iy'imigenda ndaguruka mpaka mu wundi muhanda. Ngeze mu muhanda makubitana n'undi muntu, mbona nawe ari kwiruka. Ubonye ari kwirukanka nawe mwirukaho. Mwirutseho arirukanka, mushikiye niba arabonye yuko ataracika, kandi njye ntabwo aribyo nari ngamije kumwirukaho, ahubwo nawe mvuga ati buriya nawe ubwo aturutse ari inyuma yirukanka, bitewe n'uko ntabwo twari umuhanda nari ndi kujyamo niwe yari kujyamo, ahubwo yahise akomezamo undi muhanda, nanjye uwo muhanda yakomeje nanjye niwo nakomejemo. Ndavuga ati wasanga hari inyuma aturutse naho bitoroshye, ahubwo ikizima reka mwirukeho. Maze kumushyikira niba yaragize ubwoba yahise yicara hasi aseta ibirenge, mba ndamumuritse nawe aramurika. Baravuze Gapasiki ni wowe? Barambwira ngo ni njyewe. Mba nambaje nese ubaye iki? Arambwira ngo mbonye uri kwirukanka nanjye ndiruka. None se kuba ubonye ndi kwirukanka nibyo bitumye wiruka? Ngo nibyo utumye. None se weho abambere, none se weho ngo baye nawe? Mbaramubwira ati none nanjye rero ngeze ino ruguru mbona bashobora kuba baneze ndiruka, ngeze ahangaha mbona nawe uri kwiruka, kuko ndavuga ati buriya wasanga hari uturutse naho byakomeye, ahubwo nanjye reka niruke ndiruka. Ubwo rero niko kugusanga ahangaha. Ubwo rero bivuze ati wowe ntacyo ubaye? Arambwira ati ntacyo abaye da. Ubwo ninjye muteye ubwoba. None se wewe ubwo birangira twese tubaye ibicucu nyine turirukanka, kandi nsubiye ruguru ngiye kureba mpageze nsanga nta n'ikintu gihari, ahubwo ni igishyitsi. Kubaho ngo mwarindagiye. Ubwo rero twese turi ibigoryi. Njyewe iyanjye Gabasiki uburyo iteye irasekeje kandi ntabwo utabaho. Njyewe ndi kubona, njyewe rero ngireninya nikoze muri resitora. Kagira inkuru. Reka ngutumirize amajeri. Amajeri ariya aba asatuye. Ubizi ukuntu araryoha kabisa. Araryoha bwomwa. Noneho igihe ndi kuyarya mu kanwa harimo uruntu rw'uruhabwa rw'urubuye. Kugeza se ntibagupfunyikiye. Urubuye rutamiye rute? Mbigenze reba kurucira we narwishyuye mbona. Bagoye fagitire irimo n'ibuye. Mbona ndaba mbombe ndatikiza ese bwa nindicira ndagenda mbabwire ngo hari uruhabwa bahasimbuza andi majeri. Reba nabyo, reba mbona batarabyumva. Mbona nta kundi nabigenza nkataraciye ibuye ryanjye ntariguze. Birangiye andiriye da, mbona nabamombye. Ubwo muri make baravuze ati: "Yemwe, reka ndirye, n'ubundi naryo nariguze." Ryanjye nariguze, nshyire kuri kiriya hemba barasubiza. Sha, biratangaje kabisa sha, ni ibyo pe, nta kundi, ni ukurimira pe nta. Ukuri njye ntabwo waricira, uretse kuba waryishyuye. Gapasiki comedy.